Muri rusange, uwo mwanya ubu tugiye kwibuka inshuro ya 30, ntabwo ari ukwibuka gusa abacu twabuze, harimo no kwibuka n'impamvu byabaye, ni iyihe, byakorwa kugira ngo bitazasubira ni ibihe. Ariko noneho bigashingira rero ku uruhare rwa buri munyarwanda agomba kumva ko afite. Nibyo nakwibutsa cyane cyane, ntabwo byakorwa na bamwe ntibikorwe n'abandi, ni ibya buri wese, kuko ingaruka zabyo zitugeraho twese, inyungu zo kubikemura zitugeraho twese. Hanyuma rero ibyo twamara kubyumva neza, ahasigaye tugakorera amajyambere, tugakorera umutekano urambye, ibintu bizahoraho, bitari ibyo kugeraho rimwe igice kimwe, ahandi ukaba udafite icyizere ko bikomeza. Rwose icya mbere nsaba byo ni buri munyarwanda kwireba muri iyi shusho y'igihugu dushaka, akabonamo umwanya we mu gutanga umusanzu, ariko noneho no kugerwaho n'inyungu zigomba kumugeraho nk'umunyagihugu, kumva ko ari igihugu cye, bituruka no gukorana n'ibindi bihugu, bituruka ku bintu byinshi. Iyo abantu bafite iyo myumvire nk'ibanze, ibindi byose biroroha. Tugiye kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe Abatutsi. Abatuye u Rwanda 70% ari abavutse nyuma yayo. Ntekereza ko hari ubutumwa bwihariye mwabagezaho. Abato ni ukumenya ko nabonye mu mibare 30 na imyaka 35 kumanura hasi, turi 73 n'ibice%. Urumva ni hafi 75%, ni umubare munini. Ndagira ngo mbibutse ko n'iki gihugu kuvaho cyari cyaragiye hasi kaburembe, kikazamuka kikagera aho kigeze, cyane cyane byashingiye ku bantu bo muri iyo myaka, nka bya bindi twavugaga by'amateka twese twagiyemo muri izo ngamba zitandukanye. Uruhare rwari runini rwari iyo myaka. Uruhare rw'imyaka rero nk'iyo ntirukuka, ruhoraho. Abo ngabo, urubyiruko rwacu, iyo myaka, bajye bibonamo ibisubizo by'igihugu aho kugira ngo bahinduke ibibazo by'igihugu. Icyo ni ikintu bakwiye kuzirikana, bakacyumva buri munsi. Amahirwe yarabonetse, abenshi bagiye mu mashuri bariga, abandi ndetse bari ku mirimo barakora, barikorera. Abatari muri ibyo nabyo, badakora cyangwa batabonye aya mahirwe, ni inshingano yacu gushaka uko twabagezaho ayo mahirwe aho bari hose, uko bateye kose, kugira ngo aho kugira n'umwe usigara inyuma.